mani yandika cyane mani kure gisuzugura no kuri umuntu agasuzugura akabikwereka cyangwa umva kubikwereka hari ugusuzugura umuntu akabikubwira n'abandi no kutabikubwira akanabikwereka ubwabyo ukamenya ko wasuzugura Yesu akuzi kwinjira ahantu bakahita bavuga ngo repo ngwino uganiriza umushyitsi agapeti gatari urukundo batinye kugusiga muri salo mutetwana na cari kandi wagiye wuzuye urukundo rwo kubakunda uvuga ati babanye n'iwacu reka mbasure noneho akenshi akaba ari nayo ukwibwira ngo wazasuye cyangwa ko nabanye na so ariko wagireho bagashyiraho uburinzi ati guma wowe ukababara niyo wanibuka ko nabo bageze iso yabigizemo uruhare urumva kongera ukazinga nyine ugataraza ariko ndashimira Imana ko ibyo bikomere byose ibyo kandi iyo shira ariko kubaza ibibazo udafite igisubizo uvuga ni weho mbaza kuva twamenyana wari bwishyurira inzu suba mu rusengero none se nitubana tuzaba mu giti nk'inyoni erega niba sinjyewe ufite akazi sinjyewe ufite akazi nahembwe sinjyewe guhayo kurya ese tuzatungwa n'icyaha bambwira ati ngukuje we bavuga ukuri ntukarakane bavuga ngo ntiwize ujye urakare ngo ntiwize ariko utaziga abize nibageze mu Bushinwa no mu Buhinde ntacyo uzimarira urakare Yesu atagize icyo akumara we wari icyo wakwimara ngibyo yambazaga byari ukuri arambenga arigendera haza undi wuje yemera ukundi agahinda n'ikabi karagatsinda ntagasirimu kagahinda kabaho agahinda kose agahinda kabwira umuntu wicaye muri viyeti ngo ufatana hajya bahita kuri nyirayo agahinda kagamati kahita isize klimatizeri irimo ntacyo reka nkubwira agahinda n'ikabi agahinda gafata umunyonzi kagafata n'uri agahinda gafata ukodesha gafata n'uri muri etaje reka by'agahinda tubyibura kuko agahinda njya mbura uko gasobanura agahinda buri muntu n'agahinda ariko icyo nkundira uwahuye na Yesu icyambere agukorera akomora igikomere cy'agahinda ko ntushobora kuvuga Yesu ukikorera umutwaro wawe. Nshuti bakunzi ba Iyobokamana TV turabasuhuje mu izina rya Yesu ni kwako ni mu tumenyere ko tugira gutya tukazana abakozi b'Imana batandukanye maze tukabasha kuganira na murabona ko twicaranye n'umukozi w'Imana ntabwo ari mushyashya ku Iyobokamana TV no mu dusanzwe dukorana ibiganiro bitandukanye njya nibuka cyane yo mutekereje cyangwa iyo murebye nkareba urwego agezeho yaba YouTube channel yiwe ya Inzahuke TV nkareba hageze mu murimo w'Imana uburyo ahesha abantu umugisha mu byukuri bituma nshimira Imana cyane kuko njya nibuka yuko ajya kuri YouTube bwa mbere ninge wamwicaje ku Iyobokamana TV ndabyibuka turi mu Kiyovu gusanze nambaye n'umwibuka by'umukara nuko ninge wakora maze urabyibuka ujye ubyibuka nawe ndabyibuka neza n'abazaha nuko uri pe kiri umuntu muto w'ikuntu ukizahuka avuga ni buhoro buhoro. Yes, uratangira kugira abantu bagukurikiye kugira amenye ngo ni nde tugiye kuganira. Ni Pastor Neshti Theogene Ndobotse mfite madamu n'abana batatu umukobwa umwe n'abahungu babiri kandi n'abana z'abasanasi. Yego. Ni mu Gasyata umuryango mugari hari abandi bana tubana mu rugo twahujwe n'amateka bari mu buzima bukomeye nk'ubwo nanyuzemo Imana ishima ko dukomezanya urugendo. Ari ubwo ribangaye ubwo kubomora ibikorwa cyangwa kubafasha mu by'uru rugendo n'abasore 10 n'abakobwa 2 ubwo no muryango w'abantu 15 nako 17 ahubwo nawe na madamu mugiye twese tugiye n'umukozi turi 17 twese hamwe mu nzu ikigoye si ubwinshi bw'abantu ikigoye ni ukumenya abo bantu babanye babanye gute ubuzima bwabo bumeze gute cyo nicyo gikomeye kuko ari n'abafite umuryango uruta aho ngaho kuba umuntu yafata abantu tubonye babo babiri
ukabahuriza ahantu hamwe bahuje imico itandukanye, bahuje uturere dutandukanye, twitana ko badahuje imico, badahuje uturere, badahuje n'imyizerere, warangiza ukabahuriza hamwe, ni danje. Niho gufata icyuma kimwe ukagikuba ku kindi. Umuntu uri kureba icyo kiganiro yakwibaza ati Pastor Theogene iba ari kuvuga abigenza gute kugira ngo abo bantu mugani ashobore kubamanaginga, babane bashyire ku murongo. Muri kimwe mu binyorera nuko nanjye ubuzima banyuzemo nabunyuzemo. Nzi rero akenshi nkunda kumenya icyatumye baza ku mihanda. Iyo bamenye icyatumye baza ku mihanda, icyo gihe umenya nuko bafasha, umenya n'uburyo bihangana. Nk'umuntu wabaye muri ubwo buzima, amenya uko mbafasha, amenya uko mbihanganira, bigatuma mbaherekeza mu rugendo rwabo. Kandi koko nawe mu buhamya wagiye utanga ari aho wavugaga ko hari umuntu ugeze kugira neza akuvana ku muhanda kujyana mu rugo, nyuma uramunanira wisubira ku muhanda. Wowe n'abanyabikora uko barananira bakisubira ku mihanda, ariko mu kugaruka mwongera nkamwihanganira. Ujya kumva namamagaye ngo dadi, ngo none se tuvugane, mwati muri mu rugo tuvugane, nze home karibu. Yaza home rero ndamufasha wa mugare ngo ni home, amubwira ati karibu. Ariko mbere byose ndashimira madamu ubyemera akabyihanganira, ko njye niyo naba afite uwo mutima madamu atabafite n'ibyago byakunda birumvikana. Wow, ni byiza, reka dushimira Imana kuko bashoboza nawe ikaba ikurinda, ikaguha n'imbaraga n'uburyo bwo kwihangana. Kuko harimo ijambo ryitwa kwihangana, byose ni ishuri. Kubana nabo ubwabyo ni irindi shuri, ni irindi shuri, kamwe ngo ni iyindi kosi. Kubana nabo ni iyindi kosi, kuko bakeneye urukundo batabonye iwabo mu miryango y'iwabo. Baje ku mihanda bashaka urwo rukundo, bahageze bahavoma ibirobo, basanga ubuzima ni struggle. Ubwo rero niba Imana iduhuje nabo, Imana ikeneye ko n'iryo shuri naryo ngiga kugira ngo nzarirangize amahoro, kuko si umunyenga kubana nabo. Oya ni rwaseri ntabwo ari umunyenga. Nibyo barangiza kurya umuceri ngo dadi turashaka kurya icyuma. Ubwo rero kugira ngo iminsi isinike n'icyuma nacyo ndakizana, kuko nintakizana arajya kukirya ntagaruke. Icyuma urakiza, icyo guterura ubwo abonoma igomba kuba irimo. Niko bimeze. Turareba umupira mu munsi wo kwigomwa veni za bonoma za buri kwezi, kuko zidahari azajya kuwureba agenda agiye. Bisaba rero ko buri muntu icye akunda nacyo kiba gihari, ariko rero si njyewe, ni Imana ibikora. Imana ibikora. Use Pastor umukuraho ubushobozi bwo kubatunga bigenda bitubwo gisobanura cyo sinabona uko nkiguha, mbona byemera gusa. Biremera. Mbona byemera, ifite aho inyuza, ifite uko ibigenza, ihereye no kuri wewe. Sandagenda tumbanganira icyo nemera cyose. Pawulo yavuze ngo kubaha Uwiteka iyo bifatanyije no kugira umutima unyuze bivamo inyungu nyinshi. Nta handi biva, barambaje ngo biva mu kunyurwa. Bike tubonye ubu nta safe yanjye ngira cyangwa igisorori cya dadi, ngo isahani ya dadi. Oya, twese amasahani arakana, amasahani y'iwanjye arejejwe, ntabwo ari yayandi ya sede. Oya, arejejwe upakira uko ubyumva, uko ubishaka. Buri se bena wabagaburira niyo basondeka abantu. Icyo mubwira ni uri muntu ahati birashoboye, umuceri bawutorera hari gazi bihari, bakarya bagafungura. Icyo kunywa Kristo agatanga isukari, igikoma cya kawunga, ku buryo agira ati akabango sinzasubira ku mihanda kabisa. Aha niho sawa. Ubwo rero urumva nyagasonera dushoboza. Mu by'agakiza harimo nuko hahise haba iki kibazo ibijyanye n'umubatizo bigahagarara, ko barakomeje. N'umuntu yarazaga mu itabi akaba atakinywa itabi, n'umuntu yarazaga gukora ijisho akaba atagikora ijisho. Niba turirimba indirimbo yo mu gitabo akaba yiririmba, niba mbwira ati ngiye gusenga akifata umwanya akijyana ahantu gusenga, ahubwo murahumva akagaruka. Imana iri gukora, gukora ijisho ni ugusepfuza.
gusefuza se bike ni ugukora ijisho ni ugufata ibikoresho nagenda nkubaza buri cyose wagiye gusobanura kugeza igihe ntabyumvise ni ugucoma basi ese nturagera yewe ntagiye gushona uri umwana wo kwa pasiteri ntabwo wabimenya twakuriye ku mihanda ubuzima bwaraturiye ariko nyagasani icyo mushimira ni uko nasomye ijambo rivuga ngo umuntu ari muri Kristo Yesu aba yahindutse icyaremwe gishya ibya kera byose birabishize ndashimira Kristo ko ibya kera ibyitwa nikotine ibyitwa umubabaro ibyitwa ibikomere Kristo yarabinyomora amaze kubinyomora anyuzuza urukundo nanjye rwo gufasha abandi ariko pastor umuntu ashobora gushira igikomere cy'agahinda yatewe uretse n'igikomere cy'agahinda ubundi njyana wambere nabibwiye ko gahinda kagira famiye hari ibikomere umuntu yiga kubana nabyo hari n'ibikomere udategereza ko abantu bazakomora wewe ubwawe yo mu rugawe icyo nari mvuze urabona mwabariye abana burya baba ku mihanda buriya buri wese ugiye mubaza ushobora gusanga ntawe uhuje n'undi mpamvu umuntu ashobora kuvuga ati njyewe mfite ababyeyi b'abakire atari ko ku bushake bwanjye kubera impamvu iyi n'iyi naje ku muhanda undi ati njyewe ndi imfubyi undi ati njyewe ababyeyi bagiranye buri wese afite impamvu ze ibyo bintu byose urabikusanya ndavuga mw'abo bana wenda muba muri kumwe gutyo n'abandi gusura nyine hariya ku mihanda kuri niyo strategy mu by'ukuri ukoresha kugira ngo bari abantu bashe kugerageza kubomora ibikomere kugera no ku rwego bemera kukumva bakakumvira kandi barananiye n'ababyeyi bababyaye umwe yigeze ambaza ngo urwo rukundo rukora nuko uri umurokore ndangije ndamusubiza ngo uru rukundo sindukura yuko ndi umurokore ahubwo ni urukundo nose mu mashereka ari data na mama bagiraga urukundo ababazi data yitwa Nkureje Toneste mama akitwa Nirebere ni amateka azwi avuka mu Gacurabwenge mama akavuka i Butare data iyo yajyaga amanuka agiye nko kwa Sebuko ku Kinteko njya nkunda gutanga ubuhamya bufite gihamya data yakoraga mu sosiyete ya leta bitaga Provi yari sosiyete y'ubucuruzi atwaramo ikamyo yitwaga Fiat yanzibuka nubwo nari umwana yari ifite bodi kabine y'umweru ikagira bodi y'umutuku n'inyuguti z'umukara mu mpande ndayireba neza nkayikurira iyo kamyo data yatwara yari nimero 6 yajyaga amanuka Isave akikubita mu Rwanza akamanuka bw'inyambo ku Kinteko tubari twose akishyura inzoga urumva urukundo rwe rwaganaga yuko atarazi Imana ariko akarukora bakamenya ko kwa Rusanganwa yaje urumva rero rwari urukundo ataje kuva muri sosiyete ya leta atanga gutwara amakamyo ya Kenya ariko yazaga avuye isafari wasangaga ari abaturanyi ari abari mu rugo baza kugabana ibintu kuri safari ari kubaganiriza buri atanga icyifuzo cy'imiryango ikaza urumva rero urwo rukundo bari bafite batazi Imana noneho kubitiraho njyewe rwose mu mashereka amen narwongeraho no kuba naramenye umwami Yesu iki kishoboza kubana na bariya bana nta kindi reka mvuge ngo ndemye muri matiyeri z'urukundo zahuye n'agakiza bibyara urukundo uvuye kuri data wa twese kuko reka si ubutunzi hari abafite za miliyoni hari n'abafite ubushobozi batarengera ariko ngiye kuba mbegera si uko mfite ubwo butunzi nta nubwo mfite uburyo bwo gukemura ibibazo byabo nta n'ibyo nanashobora ariko birashoboka ko muri duke naba afite mu rukundo rwa kuko nibyo bakeneye si ubutunzi ntabwo ari ubutunzi oya niyo wamuha smartphone umuhaye ganje umuhaye wahita yibara kandi harimo suwani izo suwani ndazibyinira gatatu icyo akeneye rero si iki akeneye umuntu umuha iki urwo rukundo rero Kristo n'ubushoboza kurutanga nibwira yuko buri munsi uko utekereje kuvuga kuri iki kintu cya kubana na bariya bana uhita utekereza n'umugore mwiza Imana yaguhaye kuba yarinjiye mu muhamagaro wawe
nawe ugasanga arihangana, ugasanga aragufasha kwinjira gukora icyo gikorwa cy'urukundo Imana yagukize ku mutima. ngira ngo nishimwe rikomeye buriya ntujye umushimira buriya by'umwihariko kubera reka mushimire imbere ya kamera n'abadukurikiye, ariko nshimira n'Imana yaduhuje kuko yari ituzi. ubuntu ngira iyo nza guhura n'ufite koloni nyinshi byari kuva kandi ubwo n'abana twabyaye nabo ni uko ngubu ufata biswi wenda yagiye ku rusengero ngo arayirya wenyine, ubwo twarebye iya mbere arabanza bigabanya abandi bana, ndavuga akana kanye ndabone kuyirya. bagira urukundo n'abana nabyaye, twiberaho mu buntu, tugira ubuntu, ntitwahura nyafite ngo nyasigaye mbese abanzi baranzi. ni ukuri ubundi nyambwira abantu ngo ibyavuye ku Mana iyo bishyizemo imibare birapfa, ariko ibyo wabonye nanone washyizemo imibare iyo byimye imibare birapfa. ibyavuye ku Mana iyo bishyizemo imibare birapfa, nanone ibyo wabonye washyizemo imibare iyo byimye imibare birapfa. ibyacu rero byavuye ku Mana, Kristo ahora byongera abiteranye bikomeza, kandi gare tuzagira no mu ijuru. madamu wayumvishe ishimwe ryawe kutavuze ngo Imana imuha umugisha cyane. mama hajya ni mama pastor Theogene, mama Plamedi baramushimira. mama Asa igisubizo cy'Imana. mama Ilo wow, ngira ngo mwabyumvishe. mama Plamedi ngo baragushimiye cyane kuko umutima Imana yaguhaye, kandi dushimiye n'Imana yabahuje, yahuje abahuje kubera yuko muka kari Imana yabikoze. bari barambenze bankuzaho barambenga, ariko Imana iza kubona inyemera kandi duhuje. harya umukobwa wa mbere waterese byagenze undi ntawe upfata mwaye cyane, birumvikana ntawe upfata mwaye, ariko shima Imana ko ikora ikimwa. utekereza gutereta bwa mbere byagenze ute? we nateka Imana, reka tuzayikorera ikindi kiganiro. ntababirangiza yambajije niba ndigurira ipantaro, usanga ntayo ndigurira, kandi yambazaga byari kuri niyo yabeshyaga ngo twarina nari bwigurira ipantaro, usanga ntayo ndagura. kandi iyo shira ariko kubaza ibibazo udafite igisubizo uvuga uwo ni weho mbaza. kuva twamenyana wari bwishyurira inzu, suba mu rusengero. none se nitubana tuzaba mu giti nk'inyoni? sinjyewe ufite akazi nahembwe, sinjyewe guhayo kurya. nise tuzatungwa n'icyaha. Rangira ati ngukuje buri bavuga ukuri ntukarakane, bavuga ngo ntiwize ujye urakari ngo ntiwize. ariko gutazi abize nibageze mu Bushinwa no mu Buhinde ntacyo uzimarira urakari. Yesu atagize icyo akumara, we wari icyo wakwimara. ibyo yambazaga byari ukuri, arambenga arigendera. haza undi wuje yemera ukundi. naho rero hari ibyo Imana yari yarahishemo, nanjye sinari mbizi, ariko umugambi w'Imana. nasomye ijambo rwa ngo nzi ibyo nibwira nzabagirira, ni byiza si bibi. muri ibyo byiza Imana yibwiraga kongerera impuza n'ubyemera. bakajya ngo kariya gasaza uzakajyana, nari ishaje ntibabeshyaga, namurushaga imyaka 13, uyu nguyu tubana. ariko kubera Imana ubu nitwa pasiteri, yitwa mama pasiteri. Imana amateka. ndayishimira. bakunze iby'iyobokamana TV, murumva yuko tuba turimo twikorera ikiganiro cyo gushima Imana. iyo tusubije amaso inyuma, hari ahantu yadukuye hari hakomeye, yaratuzahuye. ni ukuri, niyo mpamvu tubivuga yuko yatuzahuye. kandi reka tubwire abantu ngo bajye bashima Imana. hari umuntu wigeze ambwira ngo iyo ushima Imana burya uba usenga kabiri. buri wowe mumaro abantu bakora mu gushima pastor. ubundi kimwe ushaka ahubwo kabiri yavuze gake.
iyo ushima Imana ushobora kuba usenga inshuro 10 cyangwa 40. Njya nkunda kubwira abantu ngo buri muntu avuga Imana bitewe n'aho bahuriye. Yego yicara. Uko byagenda uko ariko kose. Uko nzavuga Imana siko uzavuga Imana. Uko uriya azavuga Imana siko ngenza. Ariko twese tuvugane Imana. So ubu hawe yivuga ute? Yivuga uko na niyo umuntu ashonje ikamugaburira avuga ko ari Imana. Ni yasoza atavuze ko itanga ibiryo. Ubu se nkawe wari ushonje wari uzahaye uvuga nze kwa Imana itanga ibiryo Imana yandika Imana ikora igisuzuguro no kuri umuntu agisuzugura akabikwereka cyangwa kubikwereka hari ugusuzugura umuntu akabikubwira nabi no kutabikubwira akanabikwereka ubwabyo ukamenya ko wasuzugura. Yesu nini nakuzi kwinjira ahantu bakahita bavuga ngo repongo no ganiriza umushyitsi agapeti gatari urukundo batinye kugusiga muri salon tetwana na cyane kandi wagiye urukundo rwo kubakunda uvuga ati babanye ni wacu reka mbasure none akeje akaba ari nayo kwibwira ngo azasuye cyako nabanye naso ariko wagireho bagashyiraho uburinzi ati gucuma wowe kababara niba ko naho bageze iso yabigizemo uruhare urumva kongera ukazinga n'ugatarasa. Ariko ndashimira Imana ko ibyo bikomere byose ibyo kakuzuza amahoro aribwo butunzi bw'umutima. Amahoro Yesu aha abantu jya mvuga ko amahoro aramutse ari ikinini yabavura uburwayi bwitwa agahinda. Agahinda kaba mu ndiba y'umutima nta wagiramo ngo agateruremo. Nageze ndumva rero nta mudogiteri ubaho washyiramo hano igipimo ngakuremo azunguze bamwe none ufite agahinda gapima 39 uretse Yesu wenyine. N'ufite urukingo rw'agahinda ayobora umwuka we iyo yakugezemo akuzuza amahoro ukajya uririmba mu gihe cyo kubabara ukajya usekera imbere y'ushaka kurira ahandi byava uretse uwo Yesu yateruye uretse uwo Yesu yahaye icyo kintu cyitwa amahoro. Rimwe uzanigere muganize ijambo ryitwa amahoro. Yesu amaze kuzuka ntiyavuze ngo nguhaye gutura hana, ntiyavuze ngo nguhaye konti byinshi, ntiyavuze ngo nguhaye ibinini, yaravuze ngo mbahaye amahoro. Ngo kandi amahoro mbahaye simuko sinahise agahinda n'ikabi karagatsinda ntagasirimuka agahinda kabaho. Agahinda kose agahinda kabwira umuntu wicaye muri veti ngo ufatana hajya bahita kuri nyirayo agahinda kagamati kahita isize klimatizeri ntacyo. Reka nkubwira agahinda n'ikabi. Agahinda gafata umunyonzi kagafata n'uri agahinda gafata ukodesha gafata n'uri muri etaje. Reka by'agahinda tubyibura kuko agahinda njya mbura uko gasobanura. Agahinda buri muntu n'agahinda ariko icyo nkundira uwahuye na Yesu icyambere agukorera akomora igikomere cy'agahinda ko ntushobora kuvuga Yesu ukikorera umutwaro w'agahinda. Mu bimenyetso bimwe byerekana ko wahuye na Yesu useka wishima indirimbo zidudubiza muri wewe ahubwo abantu bagatangira kwibaza ibyabaye no hari umugabo mwawe. Reka tubwire abadukurikiye buri muntu agahinda afite nta wakamenya. Buri muntu agira agahinda ariko wahuye na Yesu arakakora. Wambajije iby'ibikomere Yesu akwigisha uko ubana n'igikomere. Sinzi ibyo mvuze n'uburyo Yesu akwigisha uko ubana n'igikomere kandi ukabana nacyo unezerewe. Yesu ibyo byose arabimurenga mushimye. Pastor, umuntu uri kureba kino kiganiro afite ibikomere mu buryo butandukanye. Afite n'ako gahinda kuko ubona ibikomere bikunda gutera agahinda. Arashaka yewe wageze no kuri tangent yo kuvuga ko ari ku rwego rwo kuvuga ati ngiye ndumva ubuzima bwanze ndumva nanakwiyahura. Uyu muntu wamubwiye uri kuri iki kiganiro kandi umutima wanjye urampamiriza ko ahari ko ari nayo mpamvu twagikoze. Uramubwiye ijambo rimwe umuti si ukwiyahura. We mu myumvire no mu mitekerereze ahageze
arabona ko igisubizo ari ukwiyahura ariko ejo biracyashoboka haracyari ibyiringiro. Yobu yaravuze ngo biracyashoboka ko naho igiti cyatemwe cyakongera gushibuka. Kandi yambwire ko igiti gitemwe Imana yemeye ko gitemwe kuko haba hari ibindi biti byatemwa ariko akajyana kuri kiri bagatema ireba kikagwa hasi reba ariko data wa twese yarangiza akabahishoza. Uzi ko hari n'abaza bagakubitaho amashoka, uzi ko hari n'abaza bakazirikaho amatungo, uzi ko hari n'abaza bakihanaguzaho ibyondo kuri cya gishyitsi ariko ibyo byose nubwo babikora Imana irahisha iki umuzi. Tuvuge mu buzima busanzwe warumbaje ngo abanyabikomere bagiye batandukanye bayakwiyabura ikimenyetso kimwereka ko bigishoboka nuko muri ako kanya nubwo ari gutekereza kwiyabura ariko aracyahumeka ejo byashoboka. Uyu munsi bimeze uku ejo byamera kuri mu nzira ntazi mu buryo ntazi biracyashoboka. Iyo umuntu ahumeka, iyo umuntu atari kwa muganga aba arimo serumu, njya nkunda no kubwira abantu ngo iyo serumu ikimanuka itarahagarara burya biba bigishoboka. Serumu ikimanuka haracyari ibyiringiro. Rero wikwigirira nabi, Imana irahari ikurengera. Ahubwo icya mbere wabana n'icyo gikomere gute? Hari abo hamagaye ngo bagufashe bakomora icyo gikomere ahubwo baragukomeretsa kurusha. Ahubwo bagukomeretsa kurusha. Kimwe muri ibyo rero wigukubana nacyo. Wigukubana. Nigeze mbwira abantu ngo hari igikomere utakomora umuntu adategereje ko unamwonsa. Nese nk'umubyeyi watwise umwana amezi 9 akamwonsa akamurihira garidiyene akamujyana primaire ku kigo gihenze akamumanukana yatsinda akamuherekeza akamwigereza ku ishuri barangiza bakamuhamagara ngo umwana yasimbutse ikigo cyangwa twamufatanye ganje. Uwo mubyeyi n'iki wamubwiye? Umwana yaravuye mu rugo akajya ku ishuri ahamagara papa we ngo papa akagaruka banga salama vie. N'iki uwo mwana n'iki wabwira uwo mubyeyi? Urumva rero uyu mubyeyi agomba gutera intambwe akiga kubana nacyo kuko niga kubana nacyo ari bumenye uko azatambuka muri icyo gihe arimo ndetse n'umwana cyangwa wamukomerekeje. Ngira ngo wumvishe wowe uheranwa n'agahinda, wowe wari ufite ibikomere bikomeye bituruka ahantu hatandukanye, bituruka muri famiye, bituruka mu miryango nyine nk'uko nabivuze, bituruka ku bavandimwe, bituruka yewe mu bakozi b'Imana. Uzi ko n'abakozi b'Imana basigaye bakomeretsa abantu pasi? Nabyo birashoboka rwose kuko mbese imwe ukaza abaye birushye buri muntu wese ararushye. Niba ndushye renda kuremerera niba uri arushye arakuremerera ibihe birushya nyine aho muri ibihe birushya wabitambukamo ni ukwimenya. Ni ukwimenya. Ubundi urakenera ugusengera nawe ubwawe, ubwo si ugusengera wuze ameze ati nawe ntashoboye kwizera. Twese twabuba uburenganzira bwo kwigereranya umwe bikigirira n'abatabutsemo kabiri. Ndabyemera rwose pe, umutwaro wawe ni inshingano zanjye gushaka imirongo iguhumuriza kusanga ubusengere rwose pe, ndabyemera ijana ku ijana. Mu biganiro bimwifasha bugingo cyangwa kuba wakomora umuntu gikomeye ni uko uwo ngo wakomeretsa abona umutega iki amatwi. Ariko nawe ubwawe fata umwanya wisenge, fata umwanya winginga Imana, fata umwanya utakira Imana kuko Imana irahari itabara igukize ikurengere nawe ubwawe bigire n'iki uruhare. Imana yavuze ngo nkunda bankunda abashaka mwete bazambona. Wishyira umwete wo gushaka umuntu ngo aguhuze n'Imana, negira umwete wishakira Imana. Imana irahari. Sibyo iyo si inama nziza. Pastor wenda ikibazo turimo tugenda tuza no kugana ku musozo hari w'iki kiganiro, ariko tutaragana ku musozo hari ikindi kibazo wenda nakubaza. Ni ukubera iki, ni iyihe nyungu Imana ikura mu gukunda kugerageza uwishaka kuzakoresha? Akenshi abantu bakoreshwa n'Imana ibintu bikomeye ni abantu baba bafite bagaje y'ibigeragezo banyuzemo cyangwa ahantu banyuze hakomeye ku Mana. Imana ni igihe inyungu ikunda uriya mu kugerageza ushaka kuzakoresha. Ni igisubizo kimwe. Ntabwo wabona diplome ya secondaire utarageze mu wa 6 kandi ntiwagira mu wa 6 utakoze troncome. Ntiwagira troncome
utarakoze ikizamini cy'uwa gatandatu primaire uko byagenda uko ariko kose kugira ngo ugere aho Imana ishaka izagukoresha hari ibyo kunyuzamo bizabyara umusaruro hari biri kugana ni hahandi Paulo yandikiye Timoteyo aravuga ngo nta waba umusirikare ngo yishyire mu by'ubuzima kandi ntiwabona igihembo utasigawe ngo ugere aho ugomba kugera icyo ashaka kuvuga ni iki rero nuko byanze bikunze inyungu z'Imana zo kukunyuza muri biriya ibifite n'uko umunsi uzaba bisohotsemo uzaba ufite amagambo yo guhumuriza abandi bagize gute babinyuzemo cyangwa inama zo kugira abandi bari mu byo wanyuzemo uzaba ufite amagambo yo kubagiramo inama kuko hari ibyo wahuye nabyo ubundi iyo umuntu avuga ngo ni inararibonye mu bintu nta kindi yabonye ni ishyano inararibonye yego yabonye ishyano ariko iryo shyano abasha kuricamo arisohokamo amasomo undi uhuye n'ishyano rikomeye rero abasha gukomeza undi kuko ari inararibonye muri ibyo yahuye nabyo icyo nemera neza umuririmbyi yarembye abandi gucunga bikeneyemo amavuta aribwo buhamya bw'ejo hazaza ibyo ducamo ibyo bihinduka bifasha abantu twinjiye no muri Bibiliya abantu bose Imana yagiye ikoresha ni abagiye banyura ahakomeye ntiwaba ukomeye utangiza ahakomeye yes ngira ngo birumvikana twase reka tugushimire cyane kuba wemeye kutuganiriza mucishikariza abantu yuko uyu mupasiteri afite chaîne y'ivugabutumwa ibindi biganiro bitandukanye n'ijambo ry'Imana yitwa ngo Inzahuke TV ariko iri zina ryaje rite pastor bitekereje ute biburiye n'amateka yawe we ubundi ni ijambo dusanga muri Bibiliya ngo Samuel ashingiwe yaryite Ebenezeri Ebenezeri bisobanura ngo yaratuzaho iri jambo Ebenezeri risobanura ngo yaratuzaho hazahurwa wazahaye wari warazahaye urumva rero nari nzahare Imana imaze kunzahura mbona inzahare ari nyinshi ubw'inzahare ari nyinshi rero reka mbwira abantu ko Imana yabazahura na cano rero nyitwa inzahuke tuzajya duhuriraho dutanga ubuhamya bw'ibyo twari twarazariyemo Kristo akatuzahura duhuza n'abandi bakizahaye ariko bakomeye mu buzahare kugira ngo nawe uzahaye umenye ko Imana yakuzahura ahubwo umuntu azahara mu buryo bugeze kuri butatu hari ukuzahazwa n'amateka hari kuzahazwa n'igihe hari no kuzahazwa n'ibyaha n'igihe kiravana igihe kirakubwira ngo genda wenda ukagenda wenda igihe kikakubwira ngo icara wihengetse untebe abandi bataraza ukihengera ukavuga ngo nibaza ndabizi bari bumagurutse kandi bataraza igihe kirore igihe kirakogosha igihe kirakubwira ngo mbari ipantaro ikazamo amarinda kandi ntayararimo kwita ukuri no protesentire n'ibite no kuntu kingana n'uko ungana igihe kikakubwira ngo hambiriza umukoba kandi abandi bahambiriza bashyiramo umukandara iyo pantaro itezamo amarinda ntayararimo igihe tuzakivuga ubutaha ariko wewe aho waba uzahariye hose ni Kristo uzahora pastor hari igihe utanga ubuhamya ukavuga ku muntu wakubereye pari uwo muntu rwose abantu bagiye banamutwishyuza kenshi bavuga ati ariko wa muntu pastor yagiye avuga ko yamubereye pari ngo nawe akamubera pari ubundi biratangaje kubera pari wawe byageze twenyine ni mwe gusa reka kugira ngo bibe byiza ejo bundi vuba hano tuzaganire ndi kumwe na pari wanjye nanjye nkaba pare we kuko ntiwabiranje afite abana batatu nanjye nkagira batatu afite umukobwa umwe n'abahungu babiri nanjye nkagira umukobwa umwe n'abahungu babiri imfura yanjye yitwa Pramedi na imfura yitwa Pramedi Joe reka tugarukira hano aho ubutaha ndi kumwe na pare wanjye yes mwabyumvishe ko pasiteri noneho tumugireho umugisha kandi murabizi ko atajya abeshya atwemere ko tuzakora ikiganiro ari kumwe na pare we wamubereye pare nawe yabereye pare kandi niyo ikintu gitangaje uwo pare ni nawe wanyogoshe za direde niwe wanyatuje niwe wandambitseho ibiganza bivuga ngo niwe pasiteri wanjye ni pasiteri wanjye akaba pare wanjye nanjye nkaba pasiteri we nkamubera na pare we ariko mara aya ni amateka ntabateka
pastor reka tugushimire cyane ariko tugana ku musozo hari umuntu ushobora kureba iki kiganiro agashaka kukuvugisha mu buryo butandukanye watanga nimero ya telefone nubwo ndo turibuze no kuyandika ku kiganiro na YouTube channel yawe turayipininga hari hasi raba ihari nyaboneka wowe ukurikiye kino kiganiro rwose uhitureba hasi aho ngaho maze ukore subscribe kuri Inzahuke TV usharinga video zaho ujye unazikurikira kugira ngo ubwami bw'Imana bukomeze kugenda bwaguka nimero ya telefone ni 078 54 639 61 ni nayo iri kuri WhatsApp. Murakoze cyane. Murakoze namwe turabashimiye. Imana y'amahoro ibaho umugisha. Amen. Amen.